esperanza rwose rwose oya ku mama ko twirabira hafi ya mwese muri hano tuziranye uretse bakina bakina bonye ntazima ariko mwese ndavana umba menye nta cyose sibyo Fiston ndabeshya nibyo rwose tugomba kuvana tumenyanye twese kuko mwe mu papa sinarimuze ariko maze kuba ukuntu yambaye ku neza cyangwa inabi turamenyana nabonye atawe uri 150 avangurije nk'umuvandimwe ako se Fiston nituranatangira n'inama yacu uyu utangira kuzana ibintu byo gufata amade iyi ni inama y'ikimina twajemo Fiston murambi mubwira ngo ajye akora buri kimwe mu mwanya wacyo yarananiye ni turi mu nama ubu ngubu ushobora kubona ukabona abatuye telefone yiwe wagiye kumva uruga rw'imikino ibyo bintu wabihamya ko wambonye mbikora Fiston mureke gutongana sicyo kitwicaja aya masaha sicyo kitwicaja urumva so wenda kugira ngo twihutishe ibintu hari n'abandi bafite izindi gahunda so kino shaka kubwira rero nta utabizi ko hano twaje mu nama y'ubukwe ubukwe bwa Salomon Esperance uzaba mu minsi izaza urumva duteraniye hano rero kugira ngo twige ku kintu kizatuma ubwo bukwe buryo hoye nibyo rwose tugomba kwereka abantu bo mu muryango ko ubukwe bugiye kuba aribwo bwa mbere bwiza mu Rwanda ako kantu ni keza nibyo rwose kugira ngo rero ubukwe bube bwiza bisaba ibintu bine by'ingenzi ibyo bintu bine nibyo tuje kwigiraho muri iyi nama tubwire nta kibazo ibitekerezo turabitanga icya mbere kandi cy'ingenzi ni imyenda tuzambara Imyenda tuzambara yo si ikibazo icyakemutse kuko abantu twari twakodeshe mu bukwe bushize batwemere kuzongera bakadukodesha kandi ku mafaranga make. Icya kabiri ubwo iki myenda cyo kirakemutse icya kabiri ni cyangwa tuzicara sare yo batwemere bayidukodesheje ariko ikibazo dufite ni ikintu tuzicara narebye ndavuga ni se je kutira kwa Fiston watunze ubusonga bugari gusa mbese mwazaretse nkabazanira izo mfite mu rugo zose ko zakora kandi nziza ni kuvuga ngo ubundi buri wese azaze yitwaje intebe zose ziri iwabo kuko intebe zatumye ikibazo rwose Fiston ntabwo ubabaye mbabazwa n'iki soza ifunze umuntu aba yarakoze ntari bibaho cyo ukoze icyo nakomeye kwino hasi nduzi ko no kwiburonya kure n'unavunike menya te n'amafunzo gusayemo nakubukarani karagaciyemo ko turayije cya kabiri tugeze ku cya gatatu icya gatatu ni kire cyane n'imirire kuko benshi niko tuba dutegereje hari bagirwa nyakso nyemera nge nkuregera umuntu nyemerera indeze max nungu uzi bintu jo ndiye nkuremo ko bwa mushiki wanjye ngiye mutumire ngo azi narangiza tumire abandi nkaho gukora ubwe noneho abantu yari yasanye uwo rya gagaki yarya gumumba ati mu masegonda abiri nimizi nibayisigaga nibazaga nimba ari abantu yatuzane cyangwa ari za alien max ndakugaye pe ako shaka ibiryo biba bihari mwanjye mureka abantu bakiri ni ukuvuze none uzabyongera ati ntago max yakoze gukora icyo bintu uwo muri sibyo nibyo ni ibintu bitari by'abagabo sibyo byiza no rero ubu bukwe bwacu cyangwa abantu batazana dusuzugura abazabona ubu bukwe bazavuga ati abantu ibintu byabo barabikoye twagiye dushyiramo ikintu bita icyo kurya ikintu bita kurya kugira ngo umuntu wese uzatabwa ubu bukwe azata yabyo ubukwe turabutaha nakabuza kandi twishime nanjye sinumva ubukwe butinze niba burimo icyo kurya gihagije reka mbabwire icyo kurya cy'umuhumure tuzateka gihagije tuzagiteka gihagije muhumure kanangire ni nyazigifuka ahubwo si icyo kunywa naca ni munange ibyo kunywa nabyo bigendana n'ibyo kurya icya kane rero ari nacyo cyanyuma tugeze mu mwanya aho buri wese agiye gutanga intwererano ye frankanye sinayataye ryari kandi se aba yaracitse simbi menye muvandi ubwo kiranguza nyabanye nzayishyira bigenze gute birashoboka se umwana wanjye arimbiye mu bitaro kandi akeneye miliyoni 30 kugira ngo avurwe ako se mama bebe sinambwiye ngo ajye agibutsa sindi bagira kofi yanjye cyangwa ibiba gusa hey alo uranshaka byihutirwa aka kanya ngo nsohoke uri hanze hagana kuna kuba hanze uri kugesha sige nkwerana nawe ubundi usohoke wese wayitanze batutange nkwerana ubundi usohoke wese kutayitangura buri gihe
Ese ko umwana wanje rembeye mu bitaro. Iyo umwana abyo bivana, natwe turabafite. Nuri umugabo ntutunze umugore n'abana. Nitukwemera ngo urakaze ufite amasambi yo mu ntara. Ngaho noneho ibeshye isoke muri inzu ntanwirira ntutanze. Soza akora kuri protocole mu buko. Tangira protocole ngo ushyira mikari. Buri muntu wese ha arava tanze inwerera. Surprise, motherfucker! Fait une bébé à couper tout le chien. Zanin Mouir, il y a un grand. Ma frère a dit que c'était une attaque. Wa guideni kandi uzagishyure ejo. Uzagishyure kise kandi umva naye ataye. Ako ubundi wabanza nkabanyuza minshi. Hano hari n'umwe wandeka. Cyure. Inwerera ni bayitegeko se? Nese ko mwanze gutwerera abandi bana. Urabona ubukwe bwawo buzaba gute? Cyangwa umwe muri mwe mbanze mu gihe nibwo muremera ko imikino ibera muri stade itabera mu nzu yanjye. Muri gukina najya? Inwerera ne buri wese inwerera abayikuramo. Mbere kumwe muti, mbere kurumwe. Mbere kurumwe muti, wenda kugaruka. Kandi siri urishinwerera cyangwa unagwishyura. Gira nibugishura vuba, murobore vuba ubundi kino kubanje.